Umugore n'umugabo bari mu nzu bari kurya, bitegereje hanze babona hafi y'urugo rwabo hari abasaza batatu bahicaye, ndetse abo basaza bari bamaze igihe kinini cyane bahicaye. Nuko umugore abwira umugabo ati: "Bariya basaza amaze igihe kinini cyane mbabonye hariya, ese ntibaba bashonje? Baretse tukajya kubabwira bakaza hano tugasangira." Umugabo yaramubwiye ati: "Nta kibazo." Umugore yahise asohoka ajya kubwira abo basaza, nuko abagezeho arababwira ati: "Mugombe kuba mumaze hano igihe kinini cyane ndetse munashonje, ngaho mwese nimuze tujye mu nzu tujye gusangira kuko ndabona mushonje." Umusaza umwe yaramubwiye ati: "Twese ntabwo twakinjirira mu nzu yawe icyarimwe." Nuko umugore aramubaza ati: "Ese kubera iki?" Nuko uwo musaza aramubwira ati: "Njyewe banyita Rukundo, uyu musaza wundi wa kabiri bamwita Bukungu, uyu musaza wundi wa gatatu bamwita Nsinzi. Rero wa mudamu we, Nsinzi yinjiye mu rugo rwawe, urugo rwawe rwazahorana intsinzi igihe cyose. Bukungu yinjiye iwawe, urugo rwawe rwazahorana ubukungu igihe cyose. Nanjye Rukundo ninjiye iwawe, urugo rwawe rwazahorana urukundo igihe cyose. Rero ntabwo twese twakinjira rimwe mu nzu yawe." Umugore yahise yihuta asubira mu nzu ajya kubwira umugabo wiwe uko ibintu bimeze. Nuko umugore amaze gusobanurira umugabo, umugore yahise abaza umugabo ati: "Ese mwabariye abasaza dutumire nde ngo abe ari we dusangira?" Umugabo nta gushidikanya yahise abwira umugore ati: "Genda ubwire Bukungu abe ari we uza dusangire." Umugore yahise asohoka, ariko umugore ntabwo yakoze ibyo umugabo yamubwiye, ahubwo umugore ageze muri abo basaza yahise abwira Rukundo ati: "Rukundo, ngwino abe ari we tujya gusangira." Nuko Rukundo arahaguruka akurikira umugore. Nuko Rukundo ahagurutse agiye, Nsinzi na Bukungu nabo bahise bahaguruka baramukurikira. Nuko wa mugore ahita abaza Rukundo ati: "Ese ko mwese mwavuze ko mutakinjirira mu nzu yanjye icyarimwe, bigenze bite?" Nuko Rukundo abwira umugore ati: "Umva nkubwire, iyo ugitumira Bukungu wenyine, njyewe Rukundo na Nsinzi twari gusigara hano. Iyo ugitumira Nsinzi wenyine, njyewe Rukundo na Bukungu twari gusigara hano. Ariko njyewe Rukundo, kubera ko ari njye watumiye, sinjya ngenda njyenyine. Aho ngiye hose Bukungu ndetse na Nsinzi barankurikira. Rero ndagira ngo nkubwire wa mugore we, ahantu hari urukundo, ubukungu ndetse n'intsinzi biba bihari."